Serije, Serije. Ibintu uri gukora hano ibiki hano? Ibiki uri gukora hano? Man, wajya ureka nyine. Haguruka man, avuta neza abantu man, ave man. Maye kibaye ikigoryi noneho walata. Itonde. Seri, ibintu nk'ibi. Ese we, ko numva nshatse kwituma se? Noneho ndanyahera eho we, mbega ibiyoka ko ndi kubonana n'abantu bahari, wajya inyuma y'aka gahuru sinanya. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu kuko urimo satani sha, ntabwo ari gusa. Ndakubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Ibintu mbona ni bikira we. Serije, Serije. Ibintu uri gukora hano ibiki hano? Ibiki uri gukora hano? Man, wajya ureka nyine. Haguruka man, avuta neza abantu man, ave man. Maye kibaye ikigoryi noneho walata. Haguruka nyine banze. Ako man, uzi n'ibindi? Iki Ndi kubona uri kumbangamira, buriya nanjye wowe nakubangamira urarya man. mu ikawa ryanjye. Nanjye nakubangamira. Abantu mwe nimuze murebe Serije ibintu aho Oya, man. hano. Oya, nimuze rwose mundebere. Ibintu utanzi. Oya, itonde. Seri, ibintu nk'ibi. Mana yanjye, nimuze mundebere. Ni wowe wabiteye. Njyewe njya kuyagutera. Amabyi Imana yanjye. Ni njye wowe wabiteye ubu ngubu. Oya, nimundebere. Oya, nimuze mundebere rwose ibintu Serije ankoreye. Nimuze. Amabyi mwa. Oya, amekere namwe nimuze murebe. Oya, nimuze murebe Oya, rwose. Musa, oya, oya, oya. Serije asize amabyi. Oya man, Serije asize amabyi we. mundebere uruntu nsanze kwisiga amabyira. Asize amabyi rwose. Arimo arantera mu ikawa. Oya, burya nayagusiga nanjye. Ni umusazi. Kwisiza amabyi ni ubusazi. Seri, usize amabyi. Usize amabyi. Umuntu w'umugabo. Asize amabyi Serije. Oya, byamusanze mu ikawa ryanjye ari kunyamo. Ibyo bintu. Wamuneze usiga amabyi. Oya we, urambeshyera. Njyewe ndaje nsanga umuntu ari kwisiga amabyi, mpita mvuze nduru ndabahamagara. Oya, aya mabyi se ni Umusazi, yanjye. ni umusazi. Ceceka wowe, nta jambo ufite sha, uri umusazi. Amabyi sha, umuntu w'umugabo kwisiga sha. amabyi man. Umuntu w'umugabo ubyaye gatandatu sha, usize amabyi. Reka nkubaze. Eh, Uyu mwe wanyaga. Oya, uyu yari arimo arayitwa hano, arimo aranyamo, Birananuka we. asize amabyi sha. Barayagusize atari we wahaneye. Oya, nari nsanze arimo aranya, none nsize amabyi. Sere, uyu munsi nawunyire amabyi. Ahubwo man, ni gute tugumana n'umuntu Ubwo ni man uri imizi- kunuka amabyi? Shaka ibiti tugikubise. Ahubwo se turagenda tutanamukuba? Oya, aya mabyi. Wisize amabyi. Oya, Umuntu ushaka wisize ushaka amabyi. kumubita se nansize amabyi. Oya, Umuntu wisize amabyi. asize amabyi se. Umuntu wisize amabyi.